nitwa Uwasendahiro Liliane nkaba ndi umunyarwanda kazi imyaka 21 nkaba ndi umwe mu bakobwa bari guhatanira ikamba rya Nyampinga w'u Rwanda mu 2018 nkaba mpagarariye intara y'Amajyepfo. Amashuri abanza nayize mu kigo cyitwa Horizon, amashuri yisumbuye nyiga muri Lycée de Kigali ndetse na Glory Secondary School. Ubu ngubu nkaba ndi muri kaminuza nkaba niga ubutegetsi bw'igihugu muri kaminuza ya Kigali. Ni byinshi numva nageza ku Banyarwanda ndetse n'Abanyarwanda kazi muri rusange. Ndamutse mbaye Nyampinga w'u Rwanda, nashyira imbaraga zanjye ndetse n'ubushobozi bwanjye bwose mu kurwanya ikibazo cy'ibiyobyabwenge kiri mu rubyiruko. Ibiyobyabwenge ni kimwe mu bibazo bikomereye igihugu cyacu. Iyo ufashe ibiyobyabwenge byica ubuzima bwawe ndetse bikanadindiza iterambere ry'igihugu cyacu. Niyo mpamvu numva ko ndamutse mbaye Nyampinga w'u Rwanda naharanira by'umwihariko nkashishikariza na buri wese kumva ko agomba kugira uruhare mu kurwanya ibiyobyabwenge. Igihe kirageze nk'urubyiruko ngo twumve ko natwe tugomba kugira uruhare mu iterambere ry'igihugu cyacu. Kumereza amahirwe ushobora kubikora ubinyujije mu butumwa bugufi wandika Miss ugasiga kanya ukandika 13 ukohereza kuri 73 33.